njyewe numva uyu ni musabye imana Aimable umunyamabanga cyangwa bikorwa w'umurenge wa Mushishiro uho mu karere ka Muhanga. Aimable avuga ko nko mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze himitswe umuco w'ubufatanye hagati y'imiryango itari ya leta ngo ari bwo barushaho kunoza ibyo bakora, cyane cyane ko baba bahuriye no mu bikorwa biba bigamije guteza imbere umuturage. Numva yaba twebwe abakozi bo mu nzego z'ibanze abanyarwanda bashyirwa ku rw'imirenge ndetse na societe civile dufatanyije nibwo twabasha guha umuturage ubutabera bwiza buboneye. Uku kudashyira hamwe kw'imiryango itari ya leta n'inzego z'ubuyobozi bw'ibanze mu karere ka Muhanga no mu biganiro byateguwe na Ihorere Munyarwanda ku bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa bigahuriza hamwe izi nzego zose, iki ni kimwe mu kibazo cyagarutsweho. Uwizeyimana Chantal ni umuhuzabikorwa wa maje mu karere ka Muhanga, naho Bazizane Pacifique ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Cyeza. Ni byiza cyane guhuza inzego z'ubutabera na societe civile kuko hari byinshi duhuriraho, ariko bagakora ibyabo natwe tugakora ibyacu, ariko twasanze ko tugomba guhuriza hamwe ubungubu nibyo tugiye gutegura, tujye dutegura ibikorwa hamwe. Nibyo biraboneka. Cité civile ntabwo ikunze kugaragara mu gukorana n'inzego z'ubuyobozi, inzego z'ibanze. Tubona ikibura ari commitment no kwiyemeza gusa. Ndagaruka kuri ya mikorere y'umuntu ku giti cye, wenda byavuzwe muri rusange, ariko burya ntabwo abantu ntabwo performinga kimwe, ntabwo twese dukora kimwe. Hari utabikora waje hano nkeka ko yumvise kandi yagiriwe inama, hari n'ubikora akomerezeho agire na bagenzi b'inama bashobora kuba batabikora batajya muri izo nshingano neza. Mbembe Aaron Crevisi, umukozi wa HDI ushinzwe ubuvugizi no gukurikirana amategeko, akaba ari bamwe mu bafatanyabikorwa bayihorere mu Nyarwanda mu gutegura ibiganiro bitandukanye, avuga ko hakwiye kwimakazwa umuco w'imikorere n'imikoranire hagati y'ubuyobozi bwo mu nzego z'ibanze ndetse n'imiryango itari ya leta. Societe civile na leta na bafatanyabikorwa barakorana, ariko societe civile nanone ikagira ya mahirwe yo kuba iri cyane hafi y'abaturage, ikamenya ibibazo byabo. Ibyo bibazo rero iyo bibaze kubigekana societe civile inshingano yo kubizamura ikabigeza kuwafata ibyemezo kugira ngo babyigeho babonere igisubizo. Rero ntago byahagombye kubaho ari umubano wo guhangana, ahubwo agombye kuba umubano wo kuzuzanya. Abari mu miryango itari ya leta ikorera mu karere ka Muhanga ndetse n'ubuyobozi bwo mu nzego z'ibanze muri aka karere biyemeje ko bagiye kwimika umuco w'imikorere n'imikoranire hagati yabo n'imiryango itari ya leta mu rwego rwo guteza imbere umuturage ndetse no kubasha kubona ubutabera. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda.